Ndabaramukije mbifuriza amahoro ya Nyagasani. Twihuse tugiye kubagezaho amakuru amwe yaranze ubuzima bw'umugore wamenyekanye cyane witwaga Nyirabiyoro. Nyirabiyoro ni umwe mu bantu bazwi cyane mu mateka y'u Rwanda, by'umwihariko mu rwego rw'imyemerere, ubuhanga n'ubuhanuzi. Akenshi amateka ye agaragaza mu nkuru za gihamya ndetse n'imyizerere yagiye ishyirwaho n'abantu mu mico gakondo. Nubwo bitoroshye kumenya niba ibyo byose byanditswe kuri we ari ukuri ku buryo bwuzuye, ibi ni bimwe mu byo abantu bavuga ku buzima n'amateka bya Nyirabiyoro. Icya mbere, ubuzima bwa Nyirabiyoro. Nyirabiyoro bivugwa ko yari umugore w'umuhanga mu buhanga gakondo no mu buhanuzi. Yakomokaga mu bwoko bw'Abega, bukaba bumwe mu moko y'Abanyiginya yari afite ububasha mu Rwanda rwo hambere. Nyirabiyoro yamenyekanye cyane kubera ubushobozi bwo guhanura ibizaba mu gihe kizaza, ubuhanga mu bugenga bwa kera gakondo no kuba yaravugwagaho ko yari umupfumu ukomeye. Icya kabiri, ku buzima bwa Nyirabiyoro, imyemerere yerekeye Nyirabiyoro. Nyirabiyoro yagirwaga inama n'umwami cyangwa abami b'u Rwanda kuko ngo yerekaga inzira igihugu kigomba kunyuramo kugira ngo gitere imbere cyangwa kirinde ibyago. Umwe mu bahanuzi b'ibihe bye, ndetse yafatwaga nk'umuntu w'igihangange washoboraga kugera ku bintu abantu basanzwe batarageraho. Amateka avuga ko Nyirabiyoro yari afite ubushobozi bwo gukora ibitangaza, birimo kwigarurira abami cyangwa ababisha binyuze mu mbaraga zidasanzwe. Hari n'abavuga ko yifashishaga ibyo bita imbaraga z'ubwenge bwa kera, aho bamwe bakomezaga kubihuza n'amarozi cyangwa ubutwari bwo mu migenzo ya kera. Icya gatatu, impano zidasanzwe za Nyirabiyoro. Nyirabiyoro yari azwi cyane kubera ubuhanuzi. Yavugwaga ko yahanuye iby'ahazaza h'u Rwanda, nko ku bijyanye n'ihindagurika ry'ubutegetsi cyangwa ingorane igihugu kizanyuramo. Ubuvuzi bwa Nyirabiyoro. Yakundaga gufasha abantu bakomeye mu gihugu igihe babaga bafite indwara zananiranye. Umutekano wa politiki. Ku birebana n'ubuzima bwa Nyirabiyoro, bivuga ko yagize uruhare mu gufasha u Rwanda kurwanya abanzi binyuze mu bumenyi gakondo n'ubuyobozi bw'ibitekerezo bye. Icya kane ni urupfu rwa Nyirabiyoro. Nubwo hari amakuru make yizewe ku rupfu rwa Nyirabiyoro, bivugwa ko yaje kugira uruhare runini mu mateka ya politiki y'u Rwanda, ariko nyuma aza gukurwaho kubera amakimbirane hagati ye n'abakuru b'ibihugu cyangwa kubera gutinya imbaraga ze. Hari inkuru zivuga ko yaba yaragambaniwe maze akicwa n'abatarashakaga ko akomeza kugira ijambo rikomeye mu gihugu. Ikindi kuri Nyirabiyoro ni akamaro Nyirabiyoro yagiriye amateka y'u Rwanda. Nyirabiyoro asigaye mu mateka nk'umwe mu bantu b'ingenzi mu muco nyarwanda, by'umwihariko mu bijyanye n'imyemerere n'ubuhanga bwa kera. Ibitekerezo bye n'amateka ye biracyibukwa cyane, ndetse bikigishwa mu mateka n'imyemerere by'u Rwanda. Imyumvire. Amateka ya Nyirabiyoro ashingiye cyane ku nkuru zagiye zicishwa mu bice bitandukanye by'igihugu, ariko hakabura ibimenyetso bifatika bishimangira ijana ibyo yakoze. Ariko kandi ibyo avuga mu buryo bw'imyumvire byagize uruhare runini mu kumvikanisha umuco n'amateka by'u Rwanda. Dukomeje kuri Nyirabiyoro, inteko y'umuco yashyize itongo rya Nyirabiyoro mu hantu ndangamateka. Nyirabiyoro yari atuye, dusubiye inyuma gato, Nyirabiyoro yari atuye mu birwa biri mu kiyaga cy'Ihema ahitwa mu Mazinga. Kigeli wa gatatu Ndabarasa ajya gutera umubari, abaho barabimenye. Umwami waho atuma kuri Ndagara ya Ruhinda wategekaga Karagwe, amusaba kuzahisha Nyirabiyoro ndetse n'umwana we kugira ngo ingabo za Ndabarasa zitabica.
Kubera ubucuti bari bafitanye, Ndagara yemeye kuzabahisha ndetse ategura ingabo n'intwaro nyinshi byo kurwana n'Abanyarwanda mu gihe baba bakurikiye Nyirabiyoro i Karagwe. Ingabo za Ndabarasa zimaze kwica Biyoro, Nyirabiyoro yahaye umuja umwana we aramuheka burira igiti kinini cyari ku nkombe z'ikiyaga bakihishamo. Abagaragu bakajya babagemurira ibyo kurya no kunywa. Ariko mbere yo gutera, Ndabarasa yari yararaguje indagu zigaragara ko hari umwana w'umwami uzahishwa mu giti kandi nawe akaba yaragombaga kwicwa kugira ngo Abanyarwanda bigarurire Umubari nta nkomyi. Ubwo ingabo zarwaniraga mu mato aho muri ibyo birwa byo mu Mazinga, wa muja wari uhetse umwana bari mu giti yabonye amato ageze hafi y'aho bari ashaka kurunguruka ngo arebe aho ayo mato yerekeza. Ingabo za Ndabarasa ziramubona zimurasa umwambi umufata mu mpanga ahubukana n'umwana bombi barapfa. Nyirabiyoro amenye ko umwana yapfuye ahungira i Karagwe yihisha kwa Ndagara ya Rulinda, aho ingabo zamukurikiranye zikamugarura mu Rwanda, akaza kuhagwa yishwe n'ibigina bya Ndabarasa. Mbere y'urupfu rwe, Nyirabiyoro yahanuye byinshi ku Rwanda, ndetse n'ubu hari Abanyarwanda bemera ko indagu ze zari ukuri. Itongo rya Nyirabiyoro mu Mabari aho mu Mazinga ni igice cy'u Rwanda kiri mu burasirazuba bwarwo, ubu akaba ari mu cyanya cya Kagera. Umubari wigaruriwe n'u Rwanda ku ngoma ya Cyilima II Rujugira, bikozwe n'umuhungu we Ndabarasa. Icyo gihe Umubari cyari igihugu cyigenga cyategekwaga n'umwami witwaga Biyoro. Umugabekazi ari we nyina ari Nyirabiyoro. Ariko hari n'abavuga ko u Rwanda rwaba rwarigaruriye Ububari Cyilima Rujugira atakiriho. Icyakora bakemeza ko umuhungu we Kigeli III Ndabarasa ari we wawigaruriye koko amaze kuba umwami. Ndabarasa yigaruriye Umubari yari yatabaranye na Kamari ka Gahurira bafite imitwe 5 y'ingabo. Hamaze kwigarurira n'u Rwanda, mu Mubari hagiye huma buhoro buhoro, abaturage nabo bagenda basuhuka, u Rwanda ntirwaba rukihaha agaciro kanini. Niyo mpamvu nubwo hari harafashwe na Kigeli III Ndabarasa, Umubari wakomeje kuba impugu yigenga kugeza mu ntangiriro z'ikinyejana cya 20. U Rwanda rwongera kuwutegeka nyuma y'intambara ya mbere y'isi yose. Wakwibaza uti kuki inteko y'umuco yahashyize mu hantu ndangamurage? Mu bushakashatsi bwakozwe n'inteko y'umuco mu hantu ndangamateka, basanze aha Mubari ahahoze hatuye Nyirabiyoro hakwiye kujyamo kuko habumbatiye amateka yo hambere. Ikindi ni uko ari ibintu byabayeho, atari inkuru nkabyankuru cyangwa y'igitekerezo nk'uko bigenda bigaragaza ahandi hantu hatandukanye. Ku itongo rya Nyirabiyoro ubu ni ahantu ndangamateka ku buryo bashobora gusurwa n'abakiri bato ndetse na ba mukerarugendo n'abandi bashaka kumenya amateka yo hambere. Mukomeze mukore subscribe, mukore share na comment, ngaho murabeho murakarama.